kanongere mbaramutse mwese. Harabakomeje kumbaza bati eske nyuma y'izi nyigisho tumaze kumva mu by'ukuri tuzigenzuje ivyanditswe turabona ari z'ukuri. None sibyo byatuma Ancien Testament itongera gukoreshwa cyanke gusomwa cyanke kwigishwaho. Ntabwo ariko bimeze. Nimba ari igitabo kiryoshe kandi cy'umwuka cyanke se cy'impwemu kidahishurwa n'ubwenge bw'abantu ahubwo gihishurwa na mpwemu n'amateka y'isezerano rya kera Ancien Testament. Ancien Testament ikubiyemo ibintu bitatu. Ikintu cya mbere kigize Ancien Testament. Ancien Testament n'ubuhanuzi bwavugaga kuza kwa Kristo, narabivuze mu matopike yigisha ubwiru bwa Bibiliya. N'ubuhanuzi mu mategeko, n'ubuhanuzi mu bahanuzi banditse ibizaba kuri Kristo Yesu. Kuba rero ryari isezerano bivuga kuza kwa Yesu, kandi rikaba ubuhanuzi buvuga kuza kw'Imana yambaye umubiri, kandi kikaba igitabo kivuga Kristo mu mategeko. Nukuvuga ngo ibyo byonyine turizera ko iby'Imana yavuze ari ukuri 100% kandi yabisohoreje muri Nouveau Testament ubwo Yesu yazaga kubisohoza, kubipratika, kubyaplika, kubigaragaza mu buryo bwa pratique. Ancien Testament yari théorie, ariko Nouveau Testament ni pratique. Kubwiyo mpamvu rero n'ubuhanuzi bwuzuye butavangiye kuko ibyo bwavuze byasohoye. Intumwa za Yesu Kristo nta kindi zashishikajwe nacyo uretse kwereka abayuda bari bakomeye ku mategeko ya Ancien Testament y'ibyamo, babemeza yuko Kristo ari muri Ancien Testament ariwe amategeko yavugaga n'abahanuzi bakamwandika. Natanze amaverse menshi muri Luka 24:44. Yesu asezera abigishwa be arababwira ati ibi nibyo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri nge mu mategeko ya Mose no mu bahanuzi no muri Zaburi bikwiye gusohora. 45 akavuga ngo abungura ubwenge kugira ngo basobanukirwe ibyanditswe. Murumva rero ko Ancien Testament ntikurwaho kuko n'ubuhanuzi buvuga kuza kwa Kristo, kandi Kristo aje burasohora. Nubwo kuri rero kubwiyo mpamvu kuba ari ubuhanuzi bitwigisha iki? Natwe tuzi ko iby'Imana yatuvuzeho izabisohoza kuko n'ibyo yavuze kuri Kristo umwana wayo yabisohoje. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, Ancien Testament ntabwo ikurwaho bitewe nuko nicyo gitabo kirimo amateka y'abantu bagendanye n'Imana, babiheshwa no kwizera. Ancien Testament igaruka muri Nouveau Testament inshuro nyinshi. Ibyavuzwe n'umuhanuzi Yesaya kugira ngo bisohore, uwo ni Yesu. Yesu ajya mu rusengero yasozaga ibyavuzwe n'abahanuzi. Abumbura igitabo yavugaga ibyasohowe n'abahanuzi. Ajya ku musaraba iby'abahanuzi bavuze. Azuka iby'abahanuzi bavuze. Ibimenyetso byose yakoraga abahanuzi bari barabivuze. Byumvikane rero neza. Abrahamu yagendanye n'Imana, Nowa yagendanye n'Imana, Gideon n'abandi bose, ba Dawidi, ba Mose. Nimusome neza murasanga mu Baheburayo igice cya 11 uriya mwanditsi w'Abaheburayo avuga Ancien Testament, arondorera bene wabo b'Abayuda b'Abaheburayo bagundiriye amategeko, abereka abantu babaye intwari zo kwizera. Muri Ancien Testament rero tuhigiramo kwizera, hatuzamurira ukwizera kwacu. Iyo tudendebukiwe, iyo ducitse intege, y'ibyago byatuzengurutse, iyo abantu baduhagurukiye kuturwanya, iyo inzara idukubise, iyo ubukene buje, iyo turwaye, Ancien Testament iraduhumuriza bitewe nuko bakijijwe no kwizera. Daniel mu rwobo rw'intare kwari ukwizera. Shadrach na Meshach na Abednego mu itanura rya kumuriro kwari ukwizera. Dawidi yashwanyaguzaga intare n'idubu kubera kwizera. Abrahamu yarizeye Imana imubaraho nko gukiranuka, kandi yizeye imiha umwana w'imfura mu busaza bwiwe n'umukecuru wiwe Sara. Salomo yarizeye Imana imuha ubukire, imuha n'icyubahiro. Twavuga byinshi kuri Ancien Testament. Nta kindi tugomba kwigisha muri Ancien Testament. Ukwizera kuri muri Ancien Testament nuko twerekeza kuri Yesu Kristo. Icyo nicyo kintu gikomeye cya kabiri tubona muri Ancien Testament gikomeza imitima yacu. N'amateka atuzamurira ukwizera kwacu twadendebukiwe. Ancien Testament nibanza kutubwira gukiranuka kw'Imana. Uko Imana yakiranutse, ko yagendanye n'abantu. Ko ari Imana yari imeze ifite imiterere nk'iya kamere muntu.
kuko muri Ancien Testament Imana yararakaraga, Imana yaricuzaga impamvu yaremye umwana w'umuntu ikagabanya n'imyaka yo kubaho kw'abantu, Imana yarahanaga, Imana yarategekaga, Imana yagaragaye mu cyubahiro cyayo, Imana yavugiye ku musozi, Imana yabatwikirije igicu cyayo, Imana yabagaburiye, Imana yabarindishije marayika wayo mu muriro, Imana yasatuye inyanja. Ibimenyetso n'ibitangaza tubona muri Ancien Testament ni ibidukuza mu kwizera, tumenye ko Imana twizeye yakoreye bariya, natwe ari Imana yadukorera ibikomeye, ihindura amateka kandi ari umwami w'abami. Urumva rero yuko gukiranuka kw'Imana no kugira neza kw'Imana no gukomera kw'Imana byongera bigahumuriza imitima yacu yuko iyo twizeye atari Imana y'inyantege nke, ari Imana ikomeye. Rero ntago dukuraho Ancien Testament, ahubwo icyo dukwiye kumenya ni iki: duhishurirwe Ancien Testament, tuyihishukirwemo kumenya Kristo. Kuko Imana muri Ancien Testament tuyibona muri Kristo Yesu kuri no munsi wa none. Kristo aje ahagurutse ibimuga, impumyi zirabona, ibiragi biravuga, ibipfa amatwi birumva, abadayimoni bava mu bantu. Iyo yose ni imikorere y'ubumana, ntago yavaho rero, kuko Imana ifite imikorere itatu. Ifite imikorere y'ubumana ari Imana Data, Ancien Testament. Ifite imikorere y'ubumana mu mwana ari we Yesu Kristo yambaye umubiri, kandi ifite imikorere y'ubumana bwayo mu mwuka ari we Mwuka Wera muri kino gihe cya none turimo. N'aba persona batatu bafite imirimo itatu muri systeme zitandukanye, kandi n'Imana imwe ibikora. Urumva rero ntacyo wakuraho, kuko byose bibereyeho kuzuzanya kugira ngo bigaragaze ubwiru bw'ubumana n'imikorere y'ubumana kuri twebwe bitugirira umumaro, twebwe tubyizera. Ikindi kibazo abantu bari kumbaza ni ikibazo kijyanye nuko ngo bavuga ubutumwa. Imana kugira ngo iguhe kujya kuvuga ubutumwa nuko igomba kukwihishurira ukamenya ubutumwa ugomba kujya kuvuga ubwo aribwo. Ntago uhaguruka kujya kubwiriza ibyo utekereza n'inyuguti. Ugomba kubanza ukamenya ubwiru bwa Kristo, ukabuhishukirwa, ukabusobanukirwa, buri verse buri cyanditswe ukakibonamo Kristo. Ubwo nibwo ushobora kugenda uherekejwe n'Umwuka Wera. Kujya kuvuga ubutumwa wijyanye na kamere yawe ntago bihesha Kristo icyubahiro. Icyo gihe uzavuga ibyawe ariko bidafite imbaraga z'Umwuka Wera. Ibyiza rero ni ukubanza kwiga, gutegereza, gusaba imbaraga, guhishurirwa, kugira ngo ujye kwigisha ibiherekejwe n'imbaraga z'Umwuka Wera. Abantu benshi bajya kuvuga ubutumwa nibo bagenda bagoreka ibyanditswe bikazabazanira kurimbuka. Bakavuga iby'ubwenge bwabo n'ibyo bihimbiye, bagaherekezwa n'imbaraga z'abadayimoni, bakagusha benshi, bakayobya benshi. Nirwo rubanza ruhari mu gihe kiri imbere. Izi ntambara zose mubona mu madini no kwirema ibice n'ubuyobe no gusahura amafaranga no kurya iby'abandi no guhanura ibinyoma no kwimanika ku mafishe, ibyo byose biraterwa nuko abantu bahubuka bakajya kwigisha ibyo Imana itabahaye. Byose bakabyita ngo ni ubutumwa bwiza. Ntabwo ari ubutumwa bwiza. Ubutumwa buvuga kamere y'Imana muri Kristo Yesu no gukiranuka kwayo. Ndibaza ko ibyo ari byo byaba ngombwa tuzagenda tubyigaho buhoro buhoro, ko bazabishima ko tubana, tuzakomeza tubane, tubihuguranemo, tubyige, turebe iby'ingenzi bishobora kuduha kamere y'ubumana kuduturamo. Kuko kuvuga ubutumwa si kujya gupfa kuvuga. Oya, urabanza wowe ubwawe ukimenya faiblesse zawe, intege nke zawe, maze ukabanza ubwo butumwa bukabanza bugakora umurimo imbere muri wowe, bwarangiza kugutunganya no kukweza kugira ngo bikitegererezo exemplaire. Ubwo butumwa nibwo Imana iguhaho permission kujya kubuvuga, abantu bakakubona mu bikorwa no mu ngiro. Imvugo niyo ngiro, c'est-à-dire uravuga theory ariko uragaragaza na pratique. Benshi rero nabavuga butumwa n'abakozi bitabakozi b'Imana bajyanye amagambo ariko adafite ibikorwa, amagambo adafite pratique, adafite ibyo bavuga si byo bakora. Aho ni ikibazo rero kiri, abantu bakavangirwa, imyuka mibi akaba ari igendagenda mu bantu. Tuzagenda rero tubyigaho buhoro. Ancien Testament ntabwo ikurwaho na Nouveau Testament ntabwo ikurwaho, kuko byose tubibonamo Yesu Kristo. Ahubwo ikibazo gihari nuko abantu babyigisha uko bashaka kubw'inyungu zabo no gushaka icyubahiro, bakagoreka ibyanditswe, bagahindagurikamwe ibyanditswe. Nibyo Petero avuga wa mbere ngo ibya Paulo biraruhije kubisobanukirwa, ngo kuko nibyo abaswa b'iki gihe bagenda bagoreka bakizanira kurimbuka gukomeye. Urumva rero ni umwuka ubihishura, uko wigira Imana ni kwiguhishurira amabanga yayo, uko uca bugufi ni ikwiyegereza ikakubwira iby'ubwiru bwayo. Rero Imana ibaho umugisha, tuzakomeza tubyigeho, ariko nta kintu na kimwe gikurwaho. Ubwiru bwa Ancien Testament nibyo bintu bitatu mbabwiye: gukiranuka kw'Imana, kwizera
dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana, kwizera dukuramo n'ubuhanuzi buvuga ibya Kristo. Imana ibamera umugisha. Uka kw'Imana.